Kunta ahubwo se ko nta kintu urambwira we namura kwinjirira muri iki kigo nyuma abasore beza abahungu baba bose bari hasi yambwira nzaguhe pasi y'umuriga wanjye urenze Jackson ko nari nakubuzize wanshakiraga iki se ubwo se urumva nta buryo ngushakira usibye kwijijisha ibyo wanshakiraga se sinabibonye Jackson nyine nje aha ngaha kugira ngo ibyanjye nawe birangire mu mahoro kandi umenye mese Brianna ko urumbwira ngo ndagukunda iki cyanjye reka kumwumva ndakunda cyane umuse Brianna ndabyibuka nyine bya bihe byanjye nawe byari byiza cyane kurushaho sibyo